Abakunzi ba Gen B TV, hello, ndabashuhuje, mbanje kubasuhuza. Ikindi, mudukurikirane, tubafitiye byinshi byinshi byiza mwe. Bakurikirane kuki? Kuri channel ni agacano, ni akabo, ni n'akabo. Uri kubifata? Ntabyo nafashe. Mureke dukore kandi amasaha ari gutambuka. Amasaha ari kutugenda. Ugiye gusezera mbere ugiye mu kazi. Turayongorera mwana. Wapi pe, njyewe ntabwo iriya video ntabwo None nayireba. se wereke. Mbese ni igiki Ahangaha ni wafatiraga igiki yari. Ya mpano agiye kunshituraho, ni igiki ngiye gushidukira kuri ya mpano? Ni Umuntu nzi Ni agapipi kiwe. adafite. Agapipi ke ukuntu kigondoye nk'umu None se Nk'inkono z'itabi z'abasaza. Z'abasaza, yego sha. Mani, ntabwo nayireba. Tom nawe ni umu Najyaga mbona muzehe akiri yari agafite kameze nka gutya. Agaki. Mwasaze. Akinywa itabi yari afite inkono imeze. Narigize ngo muzehe yaradukanye agapipi. Erega mwahanye amariki. Yewe, najyaga numva y'amano. Njyewe nari Najyaga numva y'amano, nkibaza y'amano yakoze. Nuze kuri channel ye, ampereza link ngo mupostingire, ntabwo nabipostinga. Noneho Ngewe mfite akavideo kayo kagejeje wanike mu minsi 2, kandi channel yanjye ifite sub bangahe? Ni yayindi nshyashya. Gafite ngo n'intuza ngo manu wari uri kurikodinga. Yo. Ari igihe tuyikuramo. Eh, bitakora. Buriya Bruce Melody ataragira. Ataragakora. Bruce araciringa, ntabwo yiyemera nk'abandi basitari. Niwe muntu yemera kuri iyi si. Bruce araciringa abana. Ariko Bruce Melody, wowe uzabanze umbwire ngo ndi wazamuwe na Bruce Melody zo mu star. Mani, Bruce araciringa. Njyewe Niba nta ndabaza icyo. Oh, ah, umva nkubwire, niba Niba nta aciringa. musitari yigeze azamura. Iyi ubwo Ariko- bugugu bwe n'ubugome n'ubutindi. Ubundi Ntabwo ari Abanyarwanda ubugome. niko bamera. Oya, Cyangwa ntabwo ari Bruce Melody ni ubugome. ikigome. Umva nkubwire, ntabwo ari Uzi yabwiye ngo iki? Ntabwo ari ubugome. Niba umuntu Yagiye ya mpano. Oya, ya mpano, wibuke ko bateranye amagambo. Urumva? Bifu yaturutse he? Aho yaturutse ntabwo handeba. Aho ngaho rero hano. Ariko niba yaramwatse collabo akayimuha, Uzi impamvu afite Melody- uburenganzira bwo kuyimuha cyangwa Ese uri kureba nk'umuntu witeguye umugabo cyane? Noneho N'ikote. Noneho kuri iyo ngingo umuntu waje guheheta ntabwo nta confidence uba wifitiye, niyo waba amanyenyeri ameze gutya mu rugo rw'undi mugabo. Telefone wayishyize iruhande. Ni ku ruhande. Hagana hese ubwo? Hari icyo twita home. Nange murabika. Gukina filime nicyo bisobanuye. Ntabwo umugira ute? Ntabwo ndi bumufate ku ngufu. Ariko ngo hari ahantu byigeze kuba, umujama gutyo rwose kuri kamera, arangije baravuga ati Rekera aho. Rekera, reka. Cut, cut. Ubwo yari yamfasheho nyine. Rwose. Cut, reka ndajya kurasanga ya mpano rwose, ya mpano rwose Ahubwo yatinze. Umutipe baramubwiye ati ubigenze utya.